bakunzi ba Yesu Kristo, bakunzi ba Kwizera Yesu TV, turabasuhuje aho muri ku isi hose. Ni gutya tugira gutya tukabazanira abatumirwa buzuye ijambo ry'Imana. Murabona ko imbere yacu hari abakozi b'Imana batandukanye buzuye amavuta y'Imana kandi buzuye ubuntu bw'Imana. Murabona ukuntu basaba ariho ubwiza bw'Imana, Imana ishimwe. Reka rero dutangire tubakira mu izina rya Yesu. Murabona ko hariya turi kumwe n'umumama yatangira katwibwira. Amazina yanjye nitwa Uzayisenga Arivera, nzwi ku izina rya Mama Yeretsiye. Isaduha n'umugisha. Uzayisenga Arivera akaba ari n'umuririmbyi w'indirimbo z'Imana n'umuhanzi. Mushobora kuzireba kuri za YouTube. Ese bazishanga hehe indirimbo zawe? Baguha mikro ukatubwira. Wandikamo Arivera zita ziza kuri chano yanjye Uzayisenga Arivera. Aravuze ati mwakandikamo Arivera kuri chano ye mwahita mubonamo indirimbo z'Imana, ndetse hari n'izo yakoranye nabigizi janti. Yesu aduhana umugisha. Reka twakire n'undi mukozi w'Imana. Sashimwe bene data. Nge ubasuza ni Pastor Ntakiruta Imana Valentina. Yesu aduhana umugisha. Pastor Valentina turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amazina ni Pastor Ngoboka Didasi. Turi kumwe na Pastor Ngoboka Didasi guturuka he? Jubilee Revival Assembly. Kicukiro. Niho ntuye umurimo tuwukorera Remera. Ukaba uri umupapa? Ndi umupapa w'abana babiri na madamu of course. Imana ishimwe. Amen. Reka dukomeze twakire n'undi hano. Njye nitwa Pastor Byishimo. Guturuka Igisenyi. Ndubatse ndi umugabo. Imana ibahe umugisha. Pastor Byishimo guturuka Rubavu turamwakiriye mu izina rya Yesu. Akaba akuriye ministeri imwe yitwa ngo iki? New Paradise of Rwanda. New Paradise in Rwanda turamwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi rero murabona ko turi kumwe n'abakozi b'Imana bakomeye bazwi. Tubasabiye umugisha kwemera kuza kuri kamera za Kwizera Yesu TV. Turi kumwe na cameraman kandi Olivier, njyewe uri kuri mikro ni Habimana François. Yesu aduhana umugisha. Tugiye kuganira ku kintu kijyanye n'abahanuzi n'ubuhanuzi n'uhanurirwa. Bene data ndagira ngo bahe microphone Pastor Ngoboka agire icyo bitubwiraho. Ubundi umuhanuzi ni muntu ki? Se ubuhanuzi ni iki? Hari umuntu waba asengera mu itorero ataregera abona ubuhanuzi, ataregera yumva ubuhanuzi, aribwo bwa mbere yumvisha ijambo abahanuzi cyangwa ubuhanuzi, cyangwa akajya abyumva gutyo ariko ntamenye icyo bisobanuye. Reka rero tumwakira dusobanurira, ni karibu. Murakoze. Iyo usomye Abefeso 4:11 Bibiliya ivuga iziriya mpano eshanu. Iyi ngiyi niyo ihagarariye uru rutoki, ni rwo ruhagarariye abahanuzi. Rwara ndi umuntu abatunga abantu gutya. Rero impano y'ubuhanuzi ni impano iri muri ministeri eshanu zigombye ubundi kuba ziri mu rusengero. Hari intumwa, umuhanuzi, umuvugabutumwa, umwungeri n'umwigisha. Umuhanuzi rero nta n'umuntu ugomba kuba nawe uri mu itorero kandi ukora umurimo wo guhanura. Ikindi tugomba kubyagura. Iri jambo muri Petero avango iri ni ijambo ryahanuwe. Muzamugize neza ni muryumvire. Nanone kandi iyo umuntu umukozi w'Imana urimo uvuga ubutumwa ahereza message abantu, nawe abarimo ahanura, kuko ubuhanuzi ubu nta kintu Imana iteze kuvuga itavuze mu ijambo ryayo. Ahubwo niyo mpamvu niyo umuntu aguhanuriye ugerageresha ibyo yahanuye ijambo ry'Imana. Iyo usanze yagiye hirya ibyanditswe byera, aho ngaho biragoye guhuza nawe. Ariko ubuhanuzi bwose bugomba kuza bwuzuzanya n'ijambo ry'Imana. Nicyo kintu ngira ngo gitoya navugaho ku buhanuzi. Bene data, hari undi waba afite icyo yatwongereraho ku buhanuzi? Ubuhanuzi ni iki? Nimba hari ufite icyo yakongeraho yatubwira, ni karibu.
ubuhanuzi cyangwa ubuhanuzi nguko pasa bivuze biri mu mpano eshanu ziri mu itorero noneho bukagaruka mu mpano icyenda umwuka yatanze mu Bakorinto 12 rero umuhanuzi niba ari impano ahabwa n'Imana aba ari umuvugishwa n'Imana niko abarundi babyita abagandi bakabyita bakabitwa abapfumu abaraguzi nabo baduteze amatwi ariko ukiri aho ngaho ukiri gusobanura rero utumye ndi bukubaze nti uraza kuntandukanyiriza umuhanuzi w'Imana n'umupfumu so umuhanuzi w'Imana akoresha ijambo byuzuye kuko David aravuze ngo nawe kwijambo mu mutima wawe ngo gucumuraho bivuze ngo uyu muhanuzi agomba kuba abitse ijambo ry'Imana muri we kuko ndi yatanga icyo adafite agomba kuba yuzuye kugira ngo ashobore gutanga ibyuzuye icyo ni kimwe none umupfumu akoresha esprit satanique umwuka wa satani agapfumura agapfumura akoresheje imbaraga za satani umuhanuzi we rero apfumura akoresheje imbaraga z'Imana ni ukuvuga rero ngo ni imyuka ibiri ikorera muri iyi si kandi yose ishobora kugira amakuru itangaza buri wese nicyo yizera turi mu isi irimo imyizerere ibiri isituwe n'abantu babiri umupagani n'umukirisitu nta bandi bantu batuye kuri iyi si ituwe n'abantu babiri n'umupagani n'umukirisitu bivuze ngo rero buri muntu wese mu myizerere ye yize uko abyizera niko bimubera twebwe rero turi hano kwizera kw'Imana ishoboye byose ishobora kuguha kumenya mumba ni cende umwuka yatanze ukamenya ibihishwe nguko yajya gihishurira Daniel Saduraka na Mishaka na Abednego abahanuzi batandukanye bakamenya ibihishwe bitaraba muhanuza hanura ibitaraba agahanura ibiri bube ndetse akamenya nibyo byabaye kugira ngo bibe ubuhamya bw'ibyo wari kubwira ubwo buhanuzi sinzi nimba rero hari undi ufite icyo yatubwira ntihagira udutandukanyiriza itandukaniro ry'abapfumu n'abahanuzi mu by'ukuri maze iminsi ndeba ku mbuga nkoranyambaga iki kintu gikurura impaka kubera ko abahanuzi babaye benshi kumenya bukuri kumenya abatara bukuri mu by'ukuri twabikoraho iki twababwirwa n'iki niki cyadufasha kumenya Valenti niki cyadufasha kumenya umuhanuzi w'ukuri cyangwa se ko umupfumu cyangwa se umuhanuzi w'ibinyoma ngira ngo habidusobanurira bo Pastor Faras ombaje ijambo rikomeye cyane ndi umuhanuzi nanjye ariko nk'uko bivuze mu gihe tugezemo impano y'ubuhanuzi abantu barayivangiye ariko bibiri iravuga ngo mwifuze impano z'umwuka ngo ariko cyane cyane ngo impano y'ubuhanuzi impamvu bibiri ivuga ngo twifuze impano z'umwuka ngo ariko cyane cyane impano y'ubuhanuzi impano y'ubuhanuzi ni impano yungura itorero ni impano imwe mu mpano zikora mu itorero nk'uko abashumba bagenzi banjye babivuze itorero riri mu iriya mpano y'ubuhanuzi mbese ni ukuvuga ngo itorero rifite amahirwe ryagira abahanuzi benshi ariko abahanuzi bakaba ari abahanuzi bakijijwe barimo ijambo ry'Imana kandi bakaba ari abahanuzi bemera guhugurika barezwe ubundi Imana irarerwa impano irarerwa ntabwo wavumbuka mu ishyamba ry'ubusinzi mu ishyamba ry'ubusambanyi mu ishyamba ry'ubujura ngo uhabwe impano noneho ya mpano we kuyiriye kurerwa ngo uvuge ngo iyo mpano izakora neza no kuvuga rero sinzi nimba hari icyo pastor ngoboka yakunganira no kuvuga ko habaho ishuri ry'abahanuzi rero ko avuze ngo impano irarerwa nambwire ese habaho ishuri ry'abahanuzi kuko hari abantu benshi bajya impaka bati byageze bibaho mu itorero rimwe hano noneho bashyiraho kujya bagira igihe bigisha abahanuzi bamwe bati nekadani impano Imana itanga nta mpamvu yo kugira ibindi bintu mutubwira wabivugaho iki Pastor Ngoboka ntago ndibivuge specifically ko hari ishuri ry'abahanuzi gusa ahubwo impano iyo ari yo yose igomba kurerwa yaba ari umwigisha agomba kurerwa yaba ari umushumba
pastor afite impano y'ubushumba ari umwungeri agomba kurerwa umuvugabutumwa agomba kurerwa umuhanuzi akarerwa n'intumwa igomba kubanza ikarerwa hanyuma yagera ku rugero rwiza rw'igihagararo cya Kristo wa mugani hanyuma akabona nawe kujya kurera abandi ariko nawe yararezwe ntago watanga icyo dafite ikindi navuga ku kintu cy'ubuhanuzi kandi wacu rwo mu Rwanda twakuze hari abantu bazi kujya kubaza gupfumuza kujya gukwibariza kwibariza abantu bakabaza umuntu uri ahantu kereke pare bakamusanga bakamubaza se urabona uyu mwana wanjye ugiye kujya ku rugamba azagaruka cyangwa azagwayo mbwire ese urabona iyi ntebe y'ubuyobozi ngiyeho nzayigumaho cyangwa nzayivaho none ugasanga kano ko kubaza uyu munsi no aho hazi ikintu cy'ububyutse ubu ntago abantu bagikunze kujya kubaza abapfumu ahantu abo noneho bajya kubaza abandi bantu bamenya ngo babita bamenya bakajya no kwa bamenya wa satani ngo bagira bate kwa bamenya b'Imana umuntu ashobora kuva ku muhanuzi uyu mwaka kanya saa mbiri za mu gitondo hanyuma saa sita za kumanywa akajya no kumupfumu aho ego no urasanga hari gihe rero bakubaza cyane ifitemo nk'Imana y'ubuhanuzi kubera ko kugutugarika no kukubaza buri kamwe injangu irasimbuka igipangu ukamuhamagara uti mbonye injangu bisobanuye imbeba yaca muri sara yirukanka ukamuhamagara umwaka wajya kurangira ati umwana ari kurira cyane umwaka wajya kurangira ugahamaga se urabona umwaka utahabiza bihagaze bi none ugasanga baragusha umutego ikiri naho arwegeza mpamagara arambwiye ati ku mwana wanjye ari kubyibuha cyane urabona bisobanuye iki namwe ntigabanya mayoneze ibyo bamuhaga gabanya ibiryo rebe ko atanana ego none usanga bagusha abahanuzi tuvugishije ukuri bayibira vanga Imana ivuga rimwe ndetse kabiri muri Yobu ntago bivuze ko Imana itavuga ariko none ntago ari buri kanya ntago ari radio bafungura ntago ari radio ivuga ngo reka nkure kuri FM nshyire kuri ingiyi oya Imana ni Imana koko iyo ivuze ijambo ku buzima bwawe burahinduka completely ariko usanga ahanini bavugisha abantu b'Imana bakavaho bakanacumura bakababwira n'ibyo biyumvamo gusa atari n'Imana ahubwo ari amarangamutima njyewe rero mbona umuco wo kubaza w'iwacu wa kera uyu munsi ukiri no mu bantu none ni karande seriye ya murakoze ndumva naba nini ariko aho kugira ngo bajye mu bapfumu ngira ngo ubungubu nibura basi bajya baza gupfumuza mu nzu y'ima niko aho kugira ngo bajye mu bapfumu ndumva ubungubu reka Arivel nawe twumve ese Arivel wari wagera ujya guhanuza hari umuntu wageza guhanurira niki watubwira ku bijyanye n'ubuhanuzi wewe wari wajya kwibariza naje wabura amanurira nagiye no kwa Kristo yarampanurira hari byasohoye se mu byo wabwiwe ibintu byinshi mwagiye mumbwira byarasohoye njyewe ntabwo ibindi ndabirindiriye ese Arive tukiri aho ngaho ni iki wavuga ku muntu uhanurirwa we nta ruhare agira mu gusohora kw'amasezerano kuko hari igihe kigera ugasanga hari ikibazo cy'uko abantu bashyira ibyaha ku bahanuzi ngo barabahanuriye ngo none ibyo babahanuriye ngo ntibyasohoye ese iyo umuntu ahanuriwe ni iki yakora kugira ngo bwa buhanuzi buzasohore cyangwa se Imana ivuze ibivuze ibyo wakora byose nta kibazo ibizabisohoza ni uruhe ruhare rw'umuntu uhanurirwa ese Imana yaravuganye nawe biba bihagije gusa niyo wakora ibyaha niyo wabigenza gute kuko abantu bavuga bati njyewe icy'ingenzi Imana ntiyibeshya yivuze irasohoza ipfa kuba yaravuze gusa ngenzi ko bitayinanira kubisohoza bakanagendera ku ijambo rivuga ngo njye ubwanjye nzabyikorera ngo nta cyatuma izina ryanjye ritukwa ubwo se koko umuntu niyo yakora Imana se ubundi gukiranuka kwanjye niko kuyiha imbaraga zo gusohoza nk'icyo wabitubwiraho n'umwana utakoze imirimo mu rugo iwabo hari igihe babumurazi yarebye nabi ntabwo bavuga ngo Imana yavuze ngo bizasohora oya ahubwo wowe iyo wagiye kumuhanuzi ngiye abantu benshi barenganya abahanuzi ntabwo njya nemeranwa nabo kubera ko iyo uvuye kumuhanuzi aguhanuriye wowe umusigaho ngaho ahubwo imyitwarire ugira uvuye kumuhanuzi no ku musozi wawe utuyeho cyangwa umusozi Imana izagutabariraho bya bintu ubitwara gute byasezerano uhereye ku muhanuzi uririnda gute ese aho imyitwarire yawe siyo idindiza isezerano ikaribuza gusohora ko uretse mvugira ijambo riri muri
mu Bakorinto ba mbere igice cya 9:7 bavuga ngo ninde wigeze kuba umusirikare akitunga niba Imana ariyo yaguhaye uyu murimo izagutunga uri kuvunwa n'iki ko ariyo nyine umurimo izagutunga rero abahanuzi b'inyoma barahari ndituhakanye ariko kugira ngo usohorezwe ico wahanuriwe niwe bigira mu ruhari ijana ku ijana umuhanuzi akimara kubwira ngo Imana iravuze ngo ugiye kubiki 99 camaze gusohora wowe ni utera intambwe yo kucakira kuko indoreze maze kugwa mu mazi Elisa atemye igiti indoreze ikimara kureremba aramubwira ngo yisingire numva ari cyo navuga tugana ku musozo bene data reka dusome muri Yeremiya ibice 12:14 umanuke ari wanshaka ko muza gutanga umwanzuro kuko araho mwavuze ati habamo nitera ubwoba mu byukuri muraza kumbwira ko abahanuzi se bahanura ko wenda hagiye gutera ibyago ibibazo n'ibindi atari abahanuzi b'ukuri abahanuzi bashobora kuvuga nk'ibyo reka tubanze tubasome noneho buri wese turagenda tumuha umunota umwe wo gukora umwanzuro twegereza umusozo reka dusome Yeremiya 14:14 aravuga ngo Yeremiya ashinja abahanuzi b'ibinyoma ibyaha maze Uwiteka arambwira ati abahanuzi bahanura ibinyoma mu izina ryanjye sinjye waba batumye kandi sinabategetse haba no kuvugana nabo babahanurira iyerekwa ry'ibinyoma n'iby'ubupfumu n'ibitagize umumaro n'uburiganya bwo mu mitima yabo nicyo gituma Uwiteka avuga iby'abahanuzi bahanurira mu izina ryanjye kandi ntabatumye nyamara bakavuga bati inkota n'inzara ntabwo bizaba muri iki gihugu atabo abahanuzi bazarimbuzwa inkota n'inzara n'abantu abahanuzi bahanuriraga bazagwa mu nzira y'Yerusalemu bazizi inzara n'inkota kandi ntibazabona gihamba haba n'abagore babo n'abahungu babo n'abakobwa babo kuko nzaba mbasutseho ibyaha byabo ni iki mwasobanura kuri ubu buhanuzi kuko hano Imana irashinja abahanuzi bageraho mu by'ukuri ubuhanuzi bw'amahoro bubaho ariko se nta gihe Imana ishobora kuvuga ku buhanuzi bukomeye bukaka bitewe n'uko abantu bagiye kure y'Imana nagira ngo icyo nacyo mugire icyo mukidusobanuriraho kimwe n'abantu bizeza abantu amahoro kandi ntaye hari biterwa n'iki ese ni ryari Imana ishobora kuvuga ibintu biteye ubwoba ni ryari Imana ishobora guhumuriza abantu ya ubuhanuzi icyo navuga ndagira ngo yenda tutaza hari umugani bajya baca ngo hari igihe umuntu arakara agafata umwana uruhinja ni bafu yuzuye amazi byose akabijugunya ukajugunya umwana ni bafu byose ukajugunya ntabwo dushaka kugira ngo niba hari umuhanuzi cyangwa abahanuzi bahimba cyangwa bahanura ubuhanuzi bupfuye ngo tubajugunyane n'abandi bahanuzi bose bazima bose tujugunye ngo nta muhanuzi muzima ukibaho siko bimeze abahanuzi bazima barahari n'abahanuzi bavangiwe barahari ibyo ngibyo niba dukurikira nta nubwo bazarangira isi Yesu azarindagaruka bose bagihari icyo ngicyo tukimenye ariko usomye cyanditswe reka nanjye ngusubirishe cyanditswe kugira ngo mbihine gutyo abakore ntabambere 14:3 aravuga ngo ariko uhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza umuhanuzi wese ibintu byose ahanuye hagomba kubonekamo ayo magambo uko ari atatu agomba kuvuga ibintu byungura abantu agomba kuvuga ibintu bihugura abantu agomba no kuvuga ibintu bihumuriza abantu ibiri hirya yaho ngaho urimo ureskoroka rwose Imana ibahumurije umunota umwe kuri buri wese dufata umwanzuro gira ikintu tubwira ku mwanzuro wawe kuri ibi byose twavuze by'abahanuzi turavuga ku bahanuzi kuhanurirwa byose umwanzuro wawe kuri ibi byose twavuze ikintu twavuga ku bahanuzi nuko twabwira abahanuzi babeshye ubwoko bw'Imana ngo iravuze itavuze bakwisubiraho kuko haracyariho ibyiringiro by'uko Imana yababarira ntibakomeze gushika ubwoko bw'iki bw'Imana ko twamaze kumenya ko impano y'Imana y'ubuhanuzi ari impano yungura abantu ihugura abantu kandi ihumuriza abantu ko kenshi umuntu ajya ku muhanuzi akeneye guhumurizwa n'Imana cyangwa akeneye kumenya amakuru y'iki Imana ivugana nawe bivuga ngo rero we muhanuzi uyu munsi uri kutwumva ukaba wari ubizi neza yuko ufite ubuhanuzi bw'amarangamutima cyane ko hariho n'abandi bajya gushaka amakuru nk'ubu nkajya gushaka amakuru ya Rivera noneho namara kuyamenya nkaza nkashyikiriza pasiteri w'umuhanuzi hanyuma ibyo bibaho no mu rusengero nka Rivera akazana umuntu
noneho uwo muntu yahagera akagera yabimbwiye abantu twagiye tubabona mu nsengero ibyo byanze ndavuze ngo ababyeyi bo mu mwuka ngo aba pasteur ntabwo ababyeyi bose ariko bazikurera abo batanga uburere noneho hariho ababyeyi gito batazikurera nabo batarezwe kwa yatarezwe nari ntashobora kurera kereka yagira ubuntu yabura umubyeyi wa mubyaye akagira umuturanyi akamurera neza hari ababyeyi batarezwe hari na pasteur rero batarezwe mu mwuka aburo ntacyo bazamumarira noneho babuzana arivera kaza akavuga ati pasteri uyu muntu nzanye umunsi w'umushyitsi gahunda ze nizi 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 noneho wa mupasteri rero nagera ku gatuti nibyo ari buze kuhanurira wa muntu bivuga ngo ubwo buhanuzi ntabwo bukwiriye mu nzu y'iki y'Imana niba guhanura atari impano yawe kwiriza ubutumwa kuko niyo mpano yawe Imana izaguha umugisha mu mpano wakoresheje neza kandi ukayikora mu gukiranuka hanyuma icyo twabwira abahanuza nabo abahanurirwa nibo bahanuza nyine bakwihangana ari ikintu kimwe abahanuza nabo bajye bavangiraho abahanuzi b'ukuri wamugera imbere ugahita umubwira ibyawe ukamubwira uburyo ushonje ukamubwira uburyo amadeni yakwishe none se kumaze kumubwira ibyawe nibyo ari buhanure natanabihanura ibisa nabyo niba umwuka w'Imana ari muri we mubwira ati ndumva ndushye nkeneye kuruhukira imbere y'Imana nyingingira Imana Imana ingirire neza ntugende urangamiye ko ari buguhanurire birashoboka ko Imana yavuga cyangwa ntinavuge ariko isengesha senze rikagira umumaro noneho nihuse cyane rero ni ukuvuga ngo bajye birinda kugera imbere y'abahanuzi ngo ahite bavuga ibibazo byabo baba bavangiye iki abahanuzi icya kabiri niba bahanurira ntibakagende ngo bumve ko Imana yavuze barekera aho ngaho ahubwo nibagende bakurikizeho kugira gute gukora imirimo myiza yo gukiranuka kandi banasenga basengere mu kuri no mu mwuka hari ijambo nigeze mvuga ngo akanwa k'umukozi w'Imana nimba afitanye ubusabane n'Imana Imana ituye muri we nubwo yaba yaguhanuriye akurikije amarangamutima ye kuko nawe ufitanye ubusabane n'Imana Imana izashyigikira rya jambo Imana ibigukorere atari uko byavuye mu kanwa kayo ahubwo biturutse mu guca ugufi no gukiranuka kwawe cyane ko hari ibyo dukorera itagize gute itabitubwiye Arivera umwanzuro wawe ni uwuhe muri ibyo byose twavuze tugaruka tunasoreza kuri Pastor Byishimo anadusengera kandi adushyira imbere y'Imana asengera abahanuzi basubiye inyuma anasengera abahanurirwa kugira ngo Imana ibungure ubwenge ikindi kandi anadusengera ngo Imana ubuhanuzi tubitse ibusohore harya ntiba busengera ngo busohore araza kubitubwira ariko Arivera nawe agira icyo atubwira cyo narenzaho abantu bajya guhanuza cyangwa bahanurirwa nabo bajye babigiramo uruhare agende neza mbere ya byose agende yanatunganyije umutima wiwe yabanze we agira ibintu atunganya agire ku mukozi w'Imana kandi yirinde kuvuga ibyiwe ikindi anarebe uwo mukozi w'Imana agiyeho papa nagomba ngo aho niba ubunye nakangu hari umukozi w'Imana ntumuzi nta hantu mwari mwahurira ngo ariko njye kumubwira ibyawe mu kandi kanya usange nyine nibwo akuvangiriwe cyangwa nibwo akubwira ibintu biterekeranye utashye n'ubundi utabona igisubizo cy'ikibazo wajyanye ukagenda rero ushaho gusubira inyuma rero icyo narenzaho ni uko abantu bakwirinda nk'abo bahanuzi b'ibinyoma niba uzi neza ko udafite iyo mpano udafite ikintu h'abantu bibeshya abantu bihorere niba wumva ko nta kintu cyo guha abantu bibeshya abantu bihorere rwose ureke berekeza ahantu hari ikintu aho bagira icyo babona kuri ibyo Arivera tubwiye muri buka abisiraheli bava mu Egiputa bari bafite isezerano ryo kugera Kanani ariko uburyo bitwaye hagati ya hagati ya Egiputa na Kanani nibyo byabahesheje kwinjira i Kanani kandi Imana yari yavuganye na Mose ubwo rero bene data mumenye uko mwitwara hagati yaho Imana yavuganiye namwe n'isezerano ndeka Pastor Byishimo nawe umasegonda make cyane kandi anadusengera twegereza umusozo ndeka tuvuge ikintu kimwe hari umuhanuzi batumiye ahantu nagiye kubwiriza noneho ahageze arabwiriza ariko akumva guhanura ntibirimo biza abyishakamo amaze kubyishakamo ibimabwira ni ibintu byabayeho amaze kubyishakamo arahanura abantu twandika mufata agenda turandika ku Imana ivuzwe none asohotse ku mujyanye Imana yabwiye atarya
bira bintu uvuze uzabisohoza ko njimye ko uvuze ko ari njuvuze kandi umbeshe nawe bizi bira bintu uvuze uzabisohoza batumva rero subirayo ubabwire ko ibyo uvuze atari njye wabigutuma niba ushaka kumbera umukozi usubireye nutabishaka ugende nanjye mfite icyo ndi bukore so ibyamubayeho nyine yaragarutse amaze kugaruka yaguye igihumura aragaruka baramufata yongera kuzura umwuka wera pastor arabikavaringa ahanura ibizima ariko ibya mbere byari byapfuye kubera ko yumviye Imana so hari n'abandi batayumvira ibyo ni ibintu byabayeho noneho icyo ndiho nzoza uravuze ngo hari abahanuzi bahanura amahoro kandi hatari amahoro twakomeje kuvuga ko Imana ivuganye nawe ubwa mbere uraruhuka mu mutima kandi ubuhanuzi burahugura umuhanuzi asigatanze umwanzuro niba kubwiye ngo warugiye gupfa nakubwire ko hari ico wakora ico kintu kikavaho yego sibyo niba kubwiye ko ugiye gukora ubukwe nakubwire uko witwara umugeni aririmbisha yamara kwirimbisha agategereza umusore akajya kumurambagiza ntabwo umukobwa ari wujya kurambagiza umusore ahubwo umukobwa aricara akajya kurambagizwa none se pastor aho ushatse kuvuga ko umukobwa yakunze umuhungu atabimubwira mba iyo ni ndi deba tuzavuga aho butaha uburyo bwo gurushako ariko uyu munsi tubivuzeho byabindi deba bakunzi ba Kwizera Yesu TV tubararikiye kuzakurikiye deba ese ko umukobwa yakunze umuhungu ntabwo yabimubwira ese bwo nimba muvuga ko ari umuhungu bimubwira umukobwa ntumba mwishe ihame ry'uburinganire ni deba ubutaha ndayibararikiye mwumvise ko pastor byishimo yifiteho byinshi tuzatumira n'abamama n'abakobwa nabo bagira ikintu babitubwiraho reka rero pastor byishimo twegereza umusozo murumva ko agifite ibintu byinshi byinshi kandi azakomeza kugaruka dushimire abatumirwa b'uyu munsi dushimiye Alvera umuhanzi w'indirimbo z'Imana ndetse akaba n'umukozi w'Imana muri byinshi bitandukanye dushimiye Pastor Valentine akaba n'umuhanuzi dushimiye Pastor Ngoboka usongera mu itorero rya Jibiri Revival Assembly dushimiye Pastor Byishimo muri New Paradise Ministry guturuka Rubavu Imana iduhana umugisha ciao ciao reka rero dusoze adusengera reka dusenge data mwiza turagushimiye watubereye Imana mu bihe bitandukanye n'uyu munsi uracatubereye Imana uhimbazwe dusengeye abahanuzi basubiye inyuma ngo bagarure turakwinginze uhindura umutima wabo bongere bakubera abakozi kuko amarembo agifunguye bavane mu mutima umeze nyibuye ubashyire mu mutima umeze nk'inyama iryo ni isezerano watanze dusengeye abahanurirwa ngo ubafashe kwitwara neza mu gihe cyo kwakira ubuhanuzi ndetse ubahe kuri kwirinda no kurinda ico wababwiye mwami n'abagihagaze turabasengeye ngo dukomeze kugira ngo dukomeze kwamamaze ubutumwa bwiza nufashe iyi cano n'abayobozi bayo ni mwizina rikomeye rya Yesu amen dusuza rero dushimiye Dr. Silas Kanyabigega watugira icyizere kugira ngo tubashe aho ari muri Amerika Imana imuhe umugisha iyi cano ikabikorera muri Amerika ndetse no mu Rwanda kuko no mu Rwanda bahafite ministry ari nayo channel ikorera munsi ya yitwa Movement for Christ ushobora no kwisura www.movementforchrist.com ku rubuga rero reka bene data wakenera kujya ibibazo ubabaza ku byo bavuze reka duhere ku ufite micro Pastor Byishimo abahe nimero ya telefone dukomeza yose aduhana umugisha nimero yanjye no guteranya 257 83 3213. Wasubiramo gatoya nimero yanjye no kwandika guteranya 257 83 3213 ni nayo nkoresha kuri WhatsApp nimero yanjye Pastor Ngoboka ni Pastor Ngoboka ni 0788 2034 95. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Nanjye nimero yanjye ni Pastor Valentine. Pastor Valentine nimero yanjye ni 0783 82 96 00. Yesu aduhane umugisha. Artiste umuhanzi
ubutaha ariko tuzamutumira anaturira imbere mwumva ka ariko se ubu ntiwadushyiriraho gatoya cyane niyo yabiye mu gitabo ariko ntidutahe tutumvishije ijwi ryawe ho rigatoya waha abantu nimero yanjye ni 0785 0535. Wasubiramo ukongera ijwi 0785 0535. Se nta karirimbo kaduherekeza baturirimbira nk'agatego kamwe katuririmbire twese wenda dufatanye abantu bakurikiye Kwizera Yesu TV barushaho kugubwa neza kubana kwabo kwiza barahugurana mahoro ngowe kugwa mu byaha babona mahoro mani bahumugisha mani bahumugisha.